Murakoze ku mijambo. Murakoze ku mijambo kandi nyakubaha Perezida wa Repubulika y'u Rwanda banje kubasuhuza. Ndabasuhuza kandi nanabashimira igitekerezo mwagize nyakubahwa Perezida wa Repubulika cyo kuvana amoko tubaye gato banze wivuge. Nitwa Jean Pierre, navuye hano hakurya muri Etazini muri Bafara. Aba mushimira mbashimira yuko mwabashije kuvana amoko mu marangamuntu, kuko byagaragaye ko Jenoside yabaye muri 1994 abantu benshi bapfuye kubera ikibazo cy'ayo marangamuntu yari yanditsemo ubwoko. Twamaze rero kumenya neza yuko ubu ngubu nta muhutu mugenderaho, nta mututsi, nta mutwa, turi Abanyarwanda. Mbere nabaye mu bihugu byinshi, bambazaga uwo ndiwe ntatinya kwivuga, ariko ubu ndavuga ngo ndi Umunyarwanda. Ubwanyuma nyakubahwa Perezida wa Repubulika bahise babibamera amashyi ariko babungira. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, hari igikorwa cy'amashuri cyateye imbere. Mbere ya 1994 wasangaga abana bashobora kwiga ari abo mu turere tumwe, ari abo ababyeyi bakize, ari aba ababyeyi b'abategetsi. Ariko njyewe nzi neza yuko reka ngira icyo nsaba. Ufata mikoro najya muri diskuru cyangwa akajya kuvuga ibintu birebire, ntabwo turi bushobore kuvugana n'abantu benshi. Bibe bigufi, to the point, and kugira ngo dushobore kuvugana n'abantu benshi. Nibo byemeye? Okay, ndabyemeye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ndafite n'ikindi cyifuzo nyakubahwa, ni cy'uko niba bishoboka mwazaza hano hakurya muri Buffalo, nabo barifuza ko mwahagera mukaganira nabo. Ikindi nabasaba, Abanyarwanda baracyabakeneye, twifuzaga ko mu mwaka w'ibihumbi 2017 mwakomeza mukayobora igihugu. Okay, murakoze murabyumvisha nk'uko nyakubahwa ibyo kuzaza ibyo gusura abantu, nzashobora kubasura aho bizajya bishoboka hose, hari ubwo bigorana ariko nzajya ngerageza nta kibazo. Nk'uko nyakubahwa bavuze, mugerageze muhe n'abandi iyo mwanya wo kugira icyo bavuga. Dufate ikindi kibazo. Nyakubahwa Perezida, nitwa Christine Madame Kamari, nkaba ntuye hano Toronto. Nta kibazo mu by'ukuri mfite. Ndashaka kubashimira cyane byimazeyo nk'umutegarugori, cyane cyane by'umwihariko ko mwaduhaye n'agaciro ko kuza kudusura hano Toronto. Turabashimira cyane, nkasaba n'ababyeyi bari hano ngo babampere amashyi. Turabashimira agaciro mumaze kutugezaho nk'abategarugori, no mu nama y'inshingamateka y'ubushize tukaba tumaze kugera kuri 64% ku ijana by'abategarugori bari ku ntebe y'inama y'ishingamateka. Ibyo turabibashimira cyane. Nukuri nicyo nashaka kuvuga, byari ishimo. Kandi muri iryo shimo twebwe nk'abategarugori by'umwihariko turi mu muryango witwa Umurage uba hano Toronto. Uwo murage rero tuzakora uko dushoboye mu buryo dushoboye kugira ngo udufashe barumuna bacu n'abakuru bacu bari mu Rwanda. Turabashimira cyane, murakoze.
Urakoze cyane. Okay, twafata ikindi kibazo. Hano hirya tugerageze kugera ku rundi ruhande. Murakoze. Nyakubahwa President, njyewe nitwa Tony Rwigamba. Navuye muri Ottawa. Tuzatuze kukwakira nkuko wari wadupromisinze kudusura. Turagushimira cyane kuko ibyo uvuze ubisubiraho. Ukabikora uko bigomba gukorwa. Ariko ndimo kujya ku point, maze iminsi dufite amatsinda hirya no hino tuganira ku kibazo cya 2017. At the end of the day, ugasanga abantu bose barimo kugaruka ko vuga yuko wabitekereza rwose ukawagumaho, cyane cyane ko itimu itsinda idahindurwa. Murakoze. Okay, murakoze. Tugerageze tugire hano hagati. Okay, tujya hano hirya. Mama micro. Ndabahaye mwiriwe nyakubahwa mukuru w'igihugu cy'u Rwanda. Jewe nitwa Zeno Nicayenzi, ndi Umurundi kandi atari uwa vuba. Jewe jo bundi nagiye mu mwuga wanje wo kwihweza ingene ibihugu bitera imbere. Nsanga mu 2012 u Rwanda rwateye imbere indwi n'ibice indwi ku ijana. Hanyuma ngenda kuraba ibindi bihugu byo muri Afrika ingene byagenze. Ndabura icyoze imbere y'u Rwanda. Njya mu Buraya, ndabura bobo bari hariya kuri zero bamwe abandi munsi. Igihugu nabonye cyateye imbere kurusha u Rwanda mu 2012 n'Ubushinwa bwateye imbere indwi n'ibice umunani. Hanyuma ndibaza u Rwanda rushobora ibi bintu gute? Nta peteroli iraboneka, nta n'ibintu by'igitangaza biraboneka. Ibihugu byo muri Afurika byimbura peteroli n'umuvumo kuri byo kubera iki? Abanyamahanga baraza bakimbura ibyo bitoro bakabishora iwabo, abo banyafurika bakaba babyaranye abo biraheze. Nyakubahwa, uyu muderi mwatoye mu Rwanda uno munsi niho numvise inyishu y'ikibazo nabajije Rwanda.
agaciro k'umunyarwanda n'u Rwanda agaciro umunyafrika yogira yokwigisha abantu biwe gutyo na wakabikurikiza agakubita ibisuma akabihasha Afrika yozamuka kuko umuderi w'u Rwanda numuderi utari bwabeho ukubona mushikira ubutegetsi muri 94 u Rwanda rwakumuriro umuriro waka hose atabuye risigaye kurindi atanzego zikivugwa mu Rwanda imyaka idashika 20 mukaba mugezaho mugeze iri jambo ndagusaba nyakubahwa president uyu muderi abantu bawutomore bawigishe muri mu Rwanda muri Afrika no mu bandi bahora badufasha kuko byabataniye urakoze yakubaha president nagira nsabe abagufasha ndabashikirize igitabo nanditse le développement durable de l'économie burundaise sous-titre et de trois le nord t'aidera urakoze cyane urakoze cyane kandi nabyumvise igifaransa sigaye nyumva yakuba utwemere turagaruka hano hagati dufata ikindi kibazo nyakuba wa president wa republika nitwa munyabarenzi Justin ndabasaba kubaramutsa n'intumwa muyoboye mu ndamutso yacu y'abanyarwanda n'urukumbuzi mfitiye u Rwanda n'abanyarwanda muri aho nyakuba president ndabashimira Rwanda Day mwagejeje ku banyarwanda ndetse bari mu Rwanda no ku isi yose bimaze kuduhesha agaciro nkigera ino nakoranaga n'abanyagihugu hano mu mirimo nkora bakambabaza ati uva mu Rwanda urwo Rwanda n'uruhe ko dukeka ko Afrika abirabura bava mu biti cyangwa hehe kubera ko nakoraga akazi ndetse abo dukorana bino ntibandushe none nyakubaha president mu biherwa icyubahiro kiyongera ku cyo musanganywe n'abayobozi mukorana ikindi ufite nyakubaha president maze kubona inshuti zo muri iki gihugu zabonye ko Rwanda Day iteye n'imishingire yayo n'ukuntu muyishyigikiye none banyemereye kugira ngo bamfashe kwiga umushinga wo kuza gukora investisuma mu Rwanda ndabasaba nyakubaha president nawe mukorana kuzampa za facilities zose zikwiriye muri akabaho wowe wowe uzaze gusa ibindi byose murakoze nyakubaha president okay ndumva twafata ikindi hano mugabo yarategereje Bonjour, Monsieur le Président. Je ne parle pas Kinyarwanda. Je suis un citoyen du monde, ami du Rwanda. Et si je me suis permis de venir ici, c'est juste pour témoigner
que vous n'avez pas seulement d'ennemis, mais vous avez d'amis qui reconnaissent que vous avez le sens de leadership qui manque dans beaucoup de dirigeants africains. Alors, j'ai voulu saisir cette opportunité pour vous dire que vous puissiez mettre ce sens de leadership qui vous est reconnu, de le mettre au profit de notre région qui en souffre. Vous avez les capacités et les moyens de vous donner entièrement à cette région pour que cette région retrouve la paix. Ici, j'aimerais vous dire, je ne vous connais pas, mais je peux vous connaître par rapport à vos actions. Vous êtes un homme de principe. Et quelque part à côté de chez vous, il y a aussi un homme de principe qui s'appelle Docteur Étienne Tshisekedi. Permettez que je le dise. Je le dise parce que si vous mettez vos connaissances ensemble et vos principes ensemble, la région retrouvera la paix. Alors, quelles sont les dispositions que vous prenez pour que réellement que notre région puisse retrouver la paix avec la participation de cet homme de principe qui est Étienne Tshisekedi wa Mulumba. Je vous remercie. Murakoze nyakuba wa Republika y'u Rwanda wo mijambo. Nitwa Mugabo Richard, aba narenduka muri Amerika. Nyakubahwa ndagushimira aho ugeje u Rwanda kuva 2004 kugera muri uyu mwaka. Muretse gato mufate ijambo tubibahaye. Naringise muza hari bimwe ntumvise igice bansobanuraga ikindi gice. Ariko ngira ngo ibyavuga ni mu Rwanda ibyo tugerageza gukora turabikora kugira ngo igihugu gitere imbere n'abanyarwanda batere imbere. Nta nubwo bitubuza gukorana n'ibindi bihugu bya Afurika ndetse uhereye no mu karere n'ahandi. Tugerageza kwiga iby'abandi bakora neza mu karere cyangwa se abashoboye kubona ko hari ibyo mu Rwanda byabafasha, tukabaha uburyo kugira ngo nabo babe babimenya babikoreshe. Iyo niyo nzira rero ya ngombwa. Niyo mpamvu navuze mu byo navuze kare, iyo twaba dukora neza dute, ntabwo ibyo ukora wajya kubikoresha abandi mu kindi gihugu kitari icyawe utayobora ntibishoboka. Wabisangira nabo ukabereka wowe ibyo ukora uko biguhira, niba hari n'amakosa arimo cyangwa hari icyo amasomo arimo wize ukanayababwira, noneho baba biteguye kubikora iwabo ndetse bagashyiraho uburyo bwabo icyo gihe bakabikora. Ariko nta kindi twakora twebwe kirenze icyo ngicyo, usibye gukora twebwe ibidufitiye akamaro uko dushoboye no kubisangira n'abandi kuko ntacyo tuba duhishe. Icyo gihe abandi babivanamo icyo baheraho kugira ngo bahuze n'ibyabo basanzwe bakora bashobore kugira icyo bageraho. Icyo gihe
biradushimisha sinzi rero niba uzi igifaransa wamusobanurira icyo namushubije genda cyumva gusa ntabwo nzi kukivuga cyangwa hari abamusimura baramusobanura ko nanjye cyanjye cyarakamye okay tuzi hano kuri uru ruhande dufata ikindi kibazo nitwa Patricia Mubera rugo kandi umunyarwanda kazi uva muri Canada Ottawa ndagushuhuje president wa Republika mu rwego rw'abanyarwanda kazi turi hano ndabanza gushimira Imana ko wahageze kubera ko nagize ikibazo hari nka debate yari iriho ndi umunyeshuri kuri Algonquin College Hospitality twategetswe gukora projet y'ibihugu tuvamo kugira ngo twereke abashoramari aho tuva ariko iyo nakoze yopozinzwe na mugenzi wanjye duturuka muri Afrika ariko mu gihugu kitari kimwe nanjye ngirwa ko perezida w'u Rwanda ari dictator mbabwira ko nta urwanira amahoro ube dictator ndagushimira ko waje namubwiye ngo abe alive abirebe kuko waje ikindi nashaka kuvuga nk'umunyarwanda kazi ndashimira urwego tugerejemo ubwira bumva turiga nk'ababyeyi tukanigisha kandi turiga ibishora mu gihugu cyacu kuko iyo projet ya defendizwe na director general wa Delta niwe wamfashije kuko ari we weretse ko ibyo uwo mugenzi wanjye yavugaga atari ibyo kubera ko yaravuyeyo mu kwezi kwa gatandatu kandi afite projet y'amahoteli menshi ashaka gushora imari mu Rwanda ubwo rero nongeraga ngo mpe abanyarwanda kazi courage byatumye ninjira mu statistics nsanga dufite 64 abadepite bahagarariye u Rwanda nitwe twa mbere mu isi yose abanyarwanda kazi ndabigushimira perezida wa Republika Okay nyakubaha urumva twafata ikindi kibazo Ntabwo numvise ikibazo cya mugenzi we ntabwo wamuzanye hano ngo ntabwo yashoboye kuza n'uwo mu gihugu cya Congo n'umunyeshuri mugenzi wanjye buri muntu yadefandaga projet ngewe nerekanye igihugu cy'u Rwanda ko tourism ahigeze hanyuma avuga ko nta Rwanda rushobora kugira gufata investors ba Canada kubera ko harimo amahoro make yari yazanye n'ikinyamakuru yerekana ko abasirikare b'u Rwanda bari ku border ndamubwira baba ku border bari ku borderline baracunga umutekano niyo mpamvu investors binjira mu Rwanda hanyuma bambwira ko perezida wa Republika adashobora kuza muri Canada ndababwira yibare a dictator ntabwo azinjira muri Canada ariko niba atari we azinjira kandi muzabe muhari muri live akandi gato intashyo naguha nuko tukigukunda kandi tukigukeneye Just quickly, Ms. Sylvia Muyango, if you can please come to this side. Ms. Sylvia Muyango, turagusaba ko waza hano bari bagukeneye. Okay, dufate ikindi kibazo. Hano hari mikro yawe iri hafi. Mr. President, nitwa Charles Rwamugimba, Deo Gratias. Ariko biryoha iyo banyise kalori. I am among the many Rwandans who believe that you should continue after your mandate in a few years to come.
Now you could tell me, that the Constitution says the best thinkers after the colonialism, the constitution that will govern many of the African countries was written in Oxford. And somebody said when this constitution was taken, was put in the capitals of the African countries in the parliament buildings in some shelves. And still it did not stop the chaos, or the laws were written, did not stop the chaos of the African people. And the reason is, the person said, is that the laws would govern the African people were in the shelves, were not on the hearts of the people of Africa. I do not know where the Rwandan constitution was written. I don't know where it is. But here's what I know. That on the hearts of the people of Rwanda, there is a President Paul Kagame. So help me to speak to the fears, to the hopes of the African people, the Rwandese people, by asking you this question. Can the Constitution override the desires of the people? That's a question. I know you're between the rock and hard place, whatever they call it. But that is why I have to ask this question to you. It's the first question. So the second question, and by the way, I will make a comment to the third part, but illuminate my moment just for a few minutes. So your point has been well made. If you can please get to the question. The second question is, I am a major and a chaplain in the Canadian Forces. I am telling you something you know very well. I have been in the theater of war. In fact, just 2 months ago, I just came back from Afghanistan for a second time. My job was and has been to pick up the soldiers who are dead, who are wounded, but most of all, my greatest job and joy was to walk along men and women who have been affected psychologically by the war. Today, the Rwandan people say the Rwandan Defense Forces has encountered wars is an understatement. The Rwandan men and women in the Defense Forces have deployed not just in Sudan, not just in Haiti, but they have deployed indeed, constantly. Sir, if you don't mind, the question is, the question is, we'd like to give others an opportunity to speak today. Yeah, please wrap it up. Thank you. The question is, what kind of caregiver do you give to the soldiers who have been wounded by the war? What the kind of care, and I'm talking about the caregivers, talking, if I said, counselors or caring centers for the soldiers who have been affected by the war. Thank you. And for my best interest. Thank you very much, sir. Appreciate it. For my best interest. Just one question. And for my best interest, why is it there is no chaplains in the Rwandan Defense Forces? I know the history. But if there is a need, if you deem that there is a need, how?
Thank you. How can we help? Okay. Thank you. Well, on the first question, which I had many people alluded to, come 2017, the arguments would be too long. So I wanted you to spare me on that. Let's put the debate another time. Let's talk about things between now and 2017 and jump 2017 and go 10 years after. I'd be happier that way. So let's put that debate aside for a while. It will have another time. But for the RDF and chaplains and and then how we take care of our needy soldiers, wounded and otherwise, we do take care of them. There is a whole host of activities that are invested in to try and help our, not only the armed forces generally for their well-being, but we treat and take very good care of our wounded in a more general sense than I would explain here. Thank you, Your Excellency. If we can go to the back, tujye inyuma iyo bihera nabo tubahe umwanya bashobore kugira chance yo guha nyakubaha ibitekerezo byabo. Hari inyuma, please. Thank you. Hello. Mugisha. Nasabye kubaza kuva kare mu munyirenganjiza ariko sibyo murakoze sore nje na undi butinde nk'abandi nitwa mugabo Rurangwa Fred nuruka Ottawa. Okay. Nari mfite ibitekerezo bitatu ariko ndabinyuramo vuba vuba. Icya mbere ni ukumvira, numviye nanjye aha ngaha. Mu by'ukuri nabanza gushima cyane kuko buri gihe Perezida uduha utanga urugero. Twaragutumiye uratwumvira, uraza uradusura. Turagushima cyane. Njye nk'Umunyarwanda buri munsi mbona igihugu cyacu nakigereranya n'igiti cyera imbuto nziza. So turimo kugenda twinjoyinga fruits ibyo nabo mbitindaho. Iki ni ikijyanye na responsibility za twese. Mu by'ukuri ubu dusigiye nka devoir cyangwa homework buri gihe, ariko tuba dushaka kugira ngo koko dukore homework yacu. So icyo nagusaba wenda ni ukuinstructinga abantu baba bashinze izo nzego kugira ngo buri gihe dusigiye homework tuzaba tuyikora kandi tugatanga igisubizo mu buryo bwiza. Ubwo aho ngaho navuga wenda nk'ibintu gutanga umusanzu. Umusanzu turawukeneye igihugu cyacu kugira ngo gikomeze gitere imbere. Abantu bari aha bose bafite ubushobozi bwo gutanga umusanzu, ariko turashaka inzira zikomeza nziza. Ikindi cya nyuma igitekerezo ni ijyanye n'umuganda. Mu by'ukuri umuganda ni ikintu cyiza cyane, birakorwa cyane, ndabishima, ariko nashaka kongeraho ibintu bibiri. Mu gihe cy'umuganda nashaka kwifuza ko tuzadufasha abantu batishoboye, cyane cyane abasaza n'abakecuru n'abana, kugira ngo tububakire cyangwa tubasanire amazu. Ikindi wenda navugaho ni ibintu bigeze vuga ko hari ubujiji bwinshi cyane. Ubujiji bwo turabufite muri rusange, ariko hari icyo nshaka kuvuga kijyanye na sneaker readers. Abantu kera bajya bava ngo ni ingegera. Abo bantu ni bo dukwiriye kurwanya cyane, kuko
akenshi babazi ko bafite ubwenge ariko bakica ibintu gahunda za leta n'ibikorwa byiza by'igihugu murakoze yako twemere turajya hari inyuma hari umuntu urutegereje kubaza ikibazo mwadufasha mukamusubiza mikro murakoze ku mijambo nyako wa president wa Fabrica nitwa mugabo Richard nje nturuka muri America ndagushimira ko ibyo maze gukora kuva cyane na kane kugera muri uyu mwaka utagushimira yabayirengagize ngarutse ku kibazo cyanjye nkeka mpuriyeho n'abandi ni ikibazo cyabayeho mu mwaka w'2008 cyitwaga bankarambere yabayeho ikorwa abantu utazi kunyanyije n'amategeko mu mwaka w'2009 yakubahwa guverineur François Kanimba aza kugaragaza ko bitemerewe n'amategeko ibyo bintu amaze kubigaragaza gutyo ni ukuvuga ngo aba yavuze ko abantu bose bagomba guhanwa kimwe ari uguriza ari n'ugurizwa icyo gihe rero abagurizaga twabihombeyemo abagurizwaga babyungukiramo baricecekera amafaranga yacu bayicaraho nkabamya kubahwa nagusabaga ngo mu byubahiro byawe udufashe gukemura amakimbirane hagati yacu kugira ngo basohore amafaranga yacu murakoze cyane nyakubahwa president watakaje amafaranga niki miliyoni 3,900,000 muri iyo bank yego ni umuntu ntabwo ari banka nani individual byari umuntu n'umuntu ni umuntu usibye ko byaje guhimbwa banka rambere ko byari ubwumvikane bw'abantu babiri nibyo ngibyo nibyo ibyo biragoye yeza ko bari banka byari koroha gukemura naho ibintu ubikurikirana ute ubu hariho iki gikurikiranwa bakubwiye ko ubikurikirana ute yakuba wansubiramo ikibazo ntabwo nari nyumvise neza bababwiye ko ibyo muza ariko mwabigiyemo barababwiye ko bitemewe n'amategeko cyangwa oya babitubwiye nyuma ariko wagiye mu bizi byo ko byemewe n'amategeko ntabwo nari mbizi nakubaho none se ubwo bababwiye ko mubikurikirana mute urumva nyakubahwa guverineur yavuze ko bose bagomba twiteguye kubarega kubera ko baduhaye za sheki twari dufite amasheki baduhaga tuzi ngo tuzabarega ariko guverineur yavuze ngo twese tuzahanwa kimwe tugira icyoba dutinya kubarega rero nabo niho babyungukiyemo baricecekera burundu ariko kubarega ngira ngo nibyo byiza wabishyira mu nkiko abatwaye amafaranga yanyu mu buryo butari bwo bakabibazwa nibyo byafasha ngira ngo murakoze nyakubahwa ubwo turaza gukoresha uburyo bwo kubarega noneho murakoze okay murakoze tukiri inyuma dukomeze hari inyuma ntago turabageraho inyuma hariya murakoze kumpa ijambo nitwa Mukarwego Atanasia ndi umunyarwandakazi utuye hano muri Canada ariko ntuye Montreal nuko naje muri Rwanda Day nkaba nshimira nyakubahwa Perezida wa Repubulika washyizeho uyu munsi wa Rwanda Day kugira ngo uhuze abanyarwanda bo mu gace kamwe twicare hamwe tumenyane tuganire nyakubahwa Perezida wa Repubulika na amahirwe akomeye kugira ngo mbabone mundi imbere munyegereye jyewe ndi umunyarwandakazi wavutse ubwa kabiri nk'uko mwabivugaga kirya gihe byari bikomeye nanjye nateshejwe agaciro kimwe n'abandi banyarwandakazi benshi
hari ababishobora kugira icyo babivugaho hari nabicecekera nkaba rero jyewe mpagaze hano ngira ngo mbashimire kuko mwadushubije agaciro abari batumereye nabi bari badutesheje kirya gihe twabonaga isi yatuguyeho byarangiye twibaza tuti ese ayandi mahirwe ari hehe mukanya mwavuze muti kubura agaciro ni ugupfa bwa kabiri ntabwo twakwemera gupfa ubwa kabiri mwavuze ukuri mwahesheje agaciro umunyarwanda kazi mutibagiwe n'umwana we kuko burya iyo uhaye agaciro umubyeyi n'umwana arahazamukira Imana ibahe umugisha ibahe umugisha nagize amahirwe ngera inaha ngaha sanga abandi banyarwanda kazi bubumbiye hamwe Montreal mu muryango witwa urumuri numva nanone nisanze akaba ari nayo mpamvu nagize imbaraga zo kugira ngo nze mbabone ndanezerewe kandi aho nzajya hose nzajya nkora uko nshoboye kugira ngo aho muje muri Rwanda Day nanjye mbe mpari kugira ngo ka gaciro mwahaye umunyarwanda kazi dukomeze tugashimangira Imana ibahe umugisha murakoze nyakubaha twemereye twajya hano ndabari bamuze umwanya bategereje twabagezaho micro s'il vous plaît please go ahead. Thank you so much, and I just appreciate you coming over here because I'm very persistent and people are starting to think that I really need this very badly, and I do. I'm so happy to be here and to be part of the Rwandan Day. My name is Josephine nitwa bukuru uyu yitwa butoyi turi impanga kandi tuvuga ikinyarwanda dukunda ni ikinyarwanda but a lot of people have spoken in Kinyarwanda. Maybe we can try to communicate in English so maybe some of our Canadian friends can understand what we're going to ask. So my question is, Mr. President, my sister and I are involved in a Rwandan community here in Canada because we feel like you said, this has been an amazing fair trade. It's an amazing trade. Twaje guhaha kandi duhaha neza. So, that being said, we have a lot of work in Rwanda because it's who we are and we want to connect with our roots. So, we have orphaned children that we help through an organization called Shelter Them. It's a registered Canadian charity. And we do have the charity registered in Rwanda as well. It's an NGO that's registered. We send about, it's just me and her. You can see we're just like, okay. But we want to be the leaders, okay? We send about $80,000 a year to help our kids, our future Rwandans. So, we bring about 12 Canadian every 2 years to visit, so perhaps they can come with an amazing trade. They want to go back to Rwanda and trade because they're hearing amazing things in Rwanda. So every 2 years, we're actually getting overwhelmed because people are signing up to go to Rwanda. It's an exciting, beautiful, clean country. But we have a project to build homes in Rwanda because we don't want to do orphanages anymore. You know how it's like institutions. Our kids deserve to be in homes. We asked many times the government of Rwanda, we probably didn't go to the right source, but I'm sure you are. Can Rwanda provide a land so our Canadians, we can go and build homes? They are willing to put money into
the building and everything, but not to buy a land. They're going, why would we buy a land in Rwanda to help Rwandans? So we can't answer that question. So please, if you can answer that question. So I think it's simple. When you go to Rwanda, as you say you many times do, just approach the officials. There is the head of Rwanda Development Board there, or you could go to the mayor. Yeah. So all these people do facilitate people to get what they want. So it's a simple thing. Thank you very much. Your Excellency, would you like to go ahead and take more questions? Would you like to take more questions or? Okay, all right. So, harumu mama hano arufite ikibazo akatumuhe micro. Muvandimwe watugejeje kuri byinshi ntabwo bitangaje kufite plan yo kubaka Kigali as Singapore. Give him a chance to do it. I know you can do it. You can make a Kigali look like Singapore. So they should give you chance and they should give you hand to do it. Ah, okay. You have a plan to make a Kigali like Singapore in 20 years. Thank you. I think I see some young people here who want to ask a question. Gentlemen here. Finally. My name is Haki Simona Frank. I'm from Orawa. I'd like to thank you, His Excellency, at this point in time for your enduring spirit and dedication to your passionate work, to, as you work day and night to ensure that every Rwandan should determine how they should live their lives. I was just wondering, what could be some of the things that you might be afraid of losing, not as president, but as an average Rwandan or a citizen of Rwanda? What might be some of the things that you might be afraid to lose, not as president, but as an average Rwandan or a citizen of Rwanda? There are echoes in the microphone. We are not getting it. Okay. What might be some of the things that you might be afraid of losing, not as president, but... Me personally? Yes, please. What I'm afraid of. What might be some of the things that might be afraid of losing, not as president, but as an average Rwandan or a citizen of Rwanda? I'm not afraid of anything. I'm not in the game of losing. I win. So I So I don't think I'm afraid of losing anything. Maybe I didn't understand the question, but uzi Kinyarwanda? Wabivuga mu Kinyarwanda? Wenda nkareba niba hari Nawazaga nibihe bintu nk'umunyarwanda washobora kuba ufite ubwoba bwo takaza ariko so nka president ariko nk'umunyarwanda usanzwe nta cyo numva natakaza
kuri byombi naba na president naba n'umunyarwanda ntacyo numva ntakaza. We'll take one more. Twumvikane. Reka mbonye umuntu wacyumvise neza kundusha reka kigusubize gishyire mu context icyo kibazo kibi. Sinzi niba nabyumvise neza ariko umuntu ashyize muri context yo kuvuga ngo twe nk'umunyarwanda aho tugeze ni iki twumva twatakaza kikatubabaza. Is that the question? Yes. Ngoro niba nihaye kucyumva aka ngirageze niye no kugisubiza. Ntekereza ko aho tugeze hamaze iminsi hasobanutse hasobanurwa bihagije. Haba ku Banyarwanda tubyiyumvamo twe twabigezeho dufite uburenganzira dusubiza inyuma ubukene tugira ku turwanya corruption tugeze ahantu uretse natwe n'amahanga abyemera anabisingiza. Ubwo rero kavuga kuti none iki twatakaza muri byo tuzumaze kugeraho byose kikatubabaza cyane ni iki. Icya mbere ni ukuba umunyarwanda. Twongeye kuba umunyarwanda. Icya kabiri ni ibyo bintu byose twagezeho. Kuko ishema dufite uyu munsi ni ibintu byinshi biteranije. Dusubiye inyuma kuri corruption byatubabaza. Dusubiye inyuma kuri uburenganzira bwo kwiga byatubabaza. Dusubiye inyuma ku burenganzira bwo kugira passport no gutura amahanga byatubabaza. Dusubiye inyuma ku izo achievements zose nizo zituma tugeze aho tugeze biranafatanye byose. Ntabwo rero wavuga ngo kimwe ngo dutakaze corruption ngo dusubire inyuma ngo ariko ngo oya kuba umunyarwanda ugeze aho tugeze nta kintu na kimwe twifuza gutakaza ko cyatubabaza. Okay, please. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, yo nitwa Odeta Kamanzi, nkabamagarariye abari n'abategarugori muri RDGN. Nk'uko mwabyiyumviye, nk'uko mwabyiboneye, Abanyarwanda bari mu bihugu by'amahanga, natwe twishimira cyane ibikorwa mumaze kutugezaho, turabashima ukuntu mwadufashe nk'abari n'abategarugori, mwaduhesha agaciro, tukaba muri urwo rwego abari n'abategarugori bo muri Canada twaravuze tuti nk'uko bavuga nk'ako agasozi kamanutse inka kazamuka indi mwatungishije Abanyarwanda muri gahunda ya Girinka Munyarwanda mwishyiriyeho nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda natwe abari n'abategarugori bo muri Amerika ya Ruguru tubagabiye inka y'imbonezamihigo nk'uko mubizi Perezida wa Repubulika ibiraro byacu biri mu Rwagasabo tukaba mu kwezi kwa 12 igihe cy'imishyikirano tuzaza kubabyukiriza nyakubahwa Perezida wa Repubulika ngo tubashimire tubifurize ubuzima bwiza mutunganirwe inyemera imbonezamihigo tuzayibyukurutsa mu kwezi kwa 12 tuje mu mishyikirano. Murakoze. Thank you. Thank you. Your Excellency, that's it? Okay. All right. Hello? Okay. Dufate ikibazo hano. Uyu nguyu? Okay. Mwemeretse gato mwihangane. Nyakubahwa Perezida
murakaza neza urisanga turagukunda turabanyarwanda kandi tugomba gukundana impamvu itumye mpaguruka kuvuga nanze kugenda ntavuze ntagusuhuje kubera ko nuwo mwanya mbonye uyu munsi wo kugira ngo nanjye nkubone amaso ku maso izina ryanjye nitwa Jeanne Mukarukundo aba nturuka ku rwa Gasabo data akaba aturuka Nyanza mu Ruhango ubwo rero nkaba impamvu itumye mpaguruka kugira ngo nanjye nkuvugisheho gatoya ni mwijwi rya nyogokuru witwa Mukarubuga wahaye inka ukagenda ukamuha inka ku rwa Gasabo ari nawe uyimwihereye kubera ko nyogokuru Mukarubuga niwe wandeze nkaba nanjye narahuye nyine n'ibigeragezo mu bibazo z'ibyabaye iwacu napfushije data mu bibazo byabaye wamugiriye nabi aho ari arafunzwe ni Kigali ariko nanjye nkaba maze igihe hano muri Canada mpamaze imyaka icumi aba nishimye uyu munsi yuko nkubonye aba nanagushimiye mu kimbo cya nyogokuru kubera nyogokuru yarapfuye muri 2001 tubabariye 2011 dufashe urangiye ubwo rero nkaba nari mvuze mu ijwi rya nyogokuru kubera ko iyo nka wamuhaye yungutse ibimasa yungutse izindi nyana kuburyo izo nka zikibasha gutunga umuryango akaba ariyo mpamvu itumye mpaguruka kugira ngo ngushimire urakoze urakoze cyane nkaba ngira ngo nkubwire urakoze cyane urakoze cyane urakoze urakagwira nk'ubwatsi bw'inka urakabyiruka nk'ubwoya bwazo ntukabure amata inka yacu yahumuje urakabaho urakarama utaha amahoro Nyakubaha bwana president Paul Kagame urakoze kumi jambo amazina yange nitwa René Mide Gabiro nuye Gatino ni muri Quebec hafi ya Ottawa buri munsi ndagukurikira turagukunda cyane nashakaga kukubwira ko mu izina y'umuryango yanjye tugufurije umunsi nziza hano wakoze kuza kudusura ikibazo mfite cyerekanye n'ubutaka nk'uko muzi mu mateka y'u Rwanda mu 1959 sogokuru barahunze nyuma yayo tubaho imyaka 30 ingotanyi zifata igihugu turataha nyuma yayo papa agenda aratwereka aho twa babaga aho yize aho yakuye inara yehefo akarere ya Huye umurenge wa Gwaniro akagari wa Nyaruhonyo umudugudu Nyabujengwe impamvu mubyiye gutya mbabyiye gutya ni kubera ko sogokuru ahunga yarasize umutaka munini cyane ni nk'ama hektari 12 dusubira mu Rwanda baraduha uwo mutaka mu mategeko nyine nyuma yayo tushaka gutaha twebwe twashatse gutaha mu Rwanda tugenda ku kuhakoresha ikibazo cyawe niki ikibazo nari kibazo actually ariko nashaka nakwandikiye niyo mpamvu nagonza kuvuga cyane ndabizi ko na mwanya nyinshi tufite mu gitondo nakwandikiye kubera ko baduhaye uwo mutaka ariko twasanze abaturage bahahinga tugenda kureba ubuyobozi wa kagari wa Nyaruhonyo ariko ujya mu Rwanda na mvuye mu Rwanda
nagiye yo muri mail so ikibazo cyawe hano hari ministre ushinzwe ibya musoni ibya local administration murakoze cyane nibyo nashakaga ikibazo muzagikemure urakoze cyane gose mani ba umugesha mugisha yakwa urabona ibibazo byinshi byagiye bituruka mu bategarugori ni reflection y'akazi keza mukora mu Rwanda tugejeje aho najya ngo nkubaze with your permission if we can bring the Q&A to a close so you can go ahead yes so the Q&A has closed we thank you for your participation Your Excellency, the floor is yours. What's yours? Nyakubahwa President of the Republic. What is going on there? Somebody, you have a microphone? Go ahead and tell us, what is it? Nyakubahwa President of the Republic, ndagushimira ariko ikibazo mfite ni ikibazo kinyerekeyeho ku giti cyanjye. Ariko nkaba mfite ikibazo cyerekeranye na Rwanda Authority Revenue. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika ubwo mpagaze ahangaha ndi umwambuzi wa Rwanda Authority Revenue. Riki? Ndare gitwa ko mfite umwenda wa Rwanda Revenue Authority. Urawo ufite se? Oya ndabigusobanurira. Ndabigusobanura. Okay, ariko ngira ngo ibyo by'imanza reka igira imbere do basobanurira uriya mu ministeri uri hariya bimubwire arakugira inama ngira ngo hari tugomba kugera ubwo dusoza ntabwo byakunda ngo abafite ibibazo mwamfasha mukabibaza aba hari ba ministers bari hano hari abantu b'inzego zitandukanye mwakoze cyane twishimiye kuza murakoze nyakubaha tumuha amashyi yakoze cyane kuza kwifatanya natwe